Muraho ikaze nanone mu kiganiro ishya ni kiganiro ukurikira hano kuri televiziyo y'u Rwanda ariko nanone ni kiganiro ushobora no gukurikira no kuri YouTube channel ya ishya nguhaye ikaze mukanya ni hot topic Nkuko narimaze kubikubwira tugiye kuganira uyu munsi turaribira hamwe amarushanwa y'ubwiza n'amarushanwa yabayeho guhera mu 1921 ariko irushanwa ryaje kuza gutuma hafi isi yose ibivuga ni irushanwa bita Miss World cyangwa se Miss w'isi muri rusange rikaba ryaratangiye mu 1951 mu 1970 ushobora kwemera ko aribwo Miss cyangwa se umukobwa aruhagarariye abandi muri Afrika yabashije kwitabira aya marushanwa yabereye mu mujyi wa London ahangaha ni mu Bwongereza aha rero tugiye kuyagarukaho kuko ni n'amarushanwa abera na hano mu Rwanda abenshi mugenda muyakurikirana atandukanye ni mukanya urabibona ko kuri aya meza nicaye ndi ngenyine ariko urabizi neza ko muri iki kiganiro mba ntari ngenyine reka mpamagare bagenzi banjye reka mpere kuri cyuzuzo Cyuzuzo. Yes, ni umunyamakuru bimazemo igihe akaba yaragiye anakurikirana aya marushanwa ikaze Cyuzuzo. You know? Kugenda nkaba Miss uyu munsi. Ndakubona cyane. Oh, reka ngeragezana na posing. Ndabasuhuje. Ikaze cyane Cyuzuzo. Merci beaucoup. Ntago ariwe gusa hari na Christella benshi muramuzi cyane yagiye anaba cyane muri ibi bintu byo gutegura amarushanwa y'ubwiza harimo nka Miss Supranational ajya ayitegura coaching abakobwa mu buryo butandukanye bagiye kuba banyampinga Christella Christella Ikaze cyane. Ntago rero ari ibyo gusa. Turi kumwe na Michèle. Iradukunda. Abenshi muramuzi yitabiriye na Miss Rwanda. Agarukira muri top 5 ariko nanone abenshi mumubona nk'umujaji cyangwa se umukemurampaka n'ubundi mu marushanwa y'ubwiza atandukanye. Michèle. Okay. Wewe. Hey. Hello guys. Hello. Bravo. Bravo. Ndi guposing ariko. Nishimiye kuza hano hantu. Ikaze cyane. Nkuko rero mubibonye bagenzi banjye bamaze kuhagera tugiye kuganira kuri aya marushanwa y'ubwiza. Amarushanwa y'ubwiza ubundi Karina huze ndi kuvuga uburyo yagiye atangira uburyo yagiye aza ariko nanone abantu bayavugaho mu buryo butandukanye cyangwa se banayemera mu buryo butandukanye ndashaka uyu munsi kumva uburyo mwebwe mwemera aya marushanwa y'ubwiza muri rusange Okay, je vais vous montrer la participation. Et quand je vais vous montrer, je vais bijya mu bundi ntago ari ikintu ngiye ubwanye nihingiye bo kuvuga ngo reka njye mo participe ariko mama yarambwiye ati ariko misha genda ugerageze barebe icyo ufite mu mutwe nk'umukobwa wanjye ndakwizeye ugende ubijyemo nuko nkuko nabigiyemo ya ariko ubundi muri rusange usanga amarushanwa y'ubwiza bayitu ay'ubwiza ariko uyu munsi ntago bikiri ubwiza gusa bareba no mu mutwe bareba ibitekerezo byawe uburyo ubitondekanya uburyo uvuga we utitinya ugabasha nyine no kuba ugaragaza ko koko uri umuhanga muri bwa buhanga bagomba kuza kureba cyuzuza amarushanwa y'ubwiza wowe nyabona nk'uburyo bwiza bwo kuba wafasha umwana w'umunyarwanda kazi reka tujye hano mu Rwanda tugaruke hano mu Rwanda nyabona nka opportunity cyangwa se andi mahirwe ashobora gufasha umwana w'umukobwa kuba yagera ku kintu wenda kuzageraho mu myaka 5 cyangwa 6 cyangwa 10 n'urugero urabona nk'ubwo bagira ama projet batanga bakavuga bati ngiyewe ni ntorwa nk'abanyampinga nzashyira imbere urugero nka Naomi wa 2020 yaravuze ngo azashyira imbere kwita ku buzima bwo mu mutwe ni ikibazo kigaragara hano mu gihugu ariko urumva wasanga yari kuzabigera harangije kaminuza akajya muri fundraising you know ibintu birebire still ni ikintu kiri ku mutima we ariko aka kanya yabaye Miss atangira kubijyamo wajya gusura abana batwa
batwaye inda zitateganyijwe bari mu gahinda gakabije n'ibindi bitandukanye urumva ko yari amarembo yahise amufungukira ku kanya yari kumufungukira wenda nyuma bitinze hakazamo no kubona ama sponsorship gutangira gukorera amafaranga wenda yari kuzatangira kuyakorera nk'igihe twayakoreye Nika nambaze na Kristina uburyo nawe aya marushanwa y'ubwiza nubwo Michèle yaje kongeramo ko hajemo n'ubwenge muri rusange cyangwa se ubuhanga ariko by'umwihariko reka duhere uko yitwaga mbere ya marushanwa y'ubwiza uyabona gute Amarushanwa y'ubwiza muri rusange agenda babitandukanye ntekeza ko tugeze igihe muri 2021 yo gutangira kuyahindurira izina kuko kuvuga ngo amarushanwa y'ubwiza banyize ukavuga ngo umuntu agomba kuba afite metero na 70 agomba kuba afite ibiro munsi y'ibinini agomba kuba no ubwiza se ni iki nuko ngo umuntu ufite metero na 70 mu gihugu niwe mwiza oya ntago ari ibyo njye ntekereza yuko na amarushanwa afite requirement nk'akazi nk'uko uyu munsi ahise ugiye gushaka akazi ku veterinaire ntago bakaguha kuko ari requirement ntago uzujuje ako ntago bivuze ko ahise nta ikindi kintu yakora ariko ikintu cyitwa ubwiza ni ikintu navuga ngo kidafite definition ntago definition kuba mwiza cyangwa igisobanuro cyo kuba mwiza ugomba kuba ufite metero na 70 ugomba kuba ufite ibiro bikeya ugomba kuba wenda uri inzobe uri umu blonde ugiye ureba abantu bose bagiye batoye bigeza ko umuntu wese ari unique umukobwa wese ari unique asa ukwe nta wundi muntu usa nawe ni na mwiza ku giti cye ni nayo mpamvu abana turi kubyara tugomba kubatoza ko ari beza ntago ugomba kuba mwiza kuko ufite ibiro bitanu kwa mwiza kuko ufite metero na 70 abandi murabyo ako ngira ngo ni na byo uyu munsi nibyo ahisa kuganga amarushanwa y'ubwiza urabona bashyiraho criteria ntekereza ko kwenda kubera covid birashoboka ko batabashije kubona wenda reka duhere kuri Miss Rwanda by'umwihariko doriko ari nayo yakomeje kugenda ivugwaho cyane aho usanga rero baragendaga basaba metero imyaka nibi Christella ati ibyo bintu izo requirements ntago numva ko wakazise iz'ubwiza ahubwo ushobora kuzi ita iza kazi runaka uwo muntu azakora murabyumva gute mwebwe babiri okay ba cyuzuzo erega nanone reka Christelle yarabivuze ngo umuntu wese akagombye gukura yumva ko ari mwiza mu buryo bwe exactly kubera ikize nyine rya marushanwa y'ubwiza ariko nkuko warivuze ntabwo kubera yuko I mean urebye n'abakobwa bagiye batorwa yaba ari hano mu Rwanda yaba ari no mu bindi bihugu definition y'ubwiza yarahindutse kuko mbere hari uburyo barebaga ubwiza bw'umuntu bakagendera ngo wenda ngo ni umuzungukazi bakahita bavuga ngo ni mwiza afite munda zero ariko zero iri munsi ya zero ngo ubwo ni mwiza ubyibushye ntago ari mwiza and then wagera hano mu Rwanda ugasanga kera n'umuntu ufite amaribori babonaga ari byiza none ubu kubera standard européenne twatangiye kubona amaribori ari ikibazo kandi mbere bwari ubwiza bw'umuntu so ngarutse kuri icyo ngicyo ngiye ntago ntekereza ko kubyita amarushanwa y'ubwiza ari ikibazo ako kuri nge na brain cyangwa se ubwonko bw'umuntu nabyo biri mu bintu bigaragaza ko afite ubwo bwiza nyine no kuvuga ngo bigaragaza ko afite izo brains niyo tugiye muri Miss Geek n'ubundi baba bari kuvuga nyine guess ni mwiza nyine ariko baba bari kureba brains ziwe sinekereza ko kuvuga ngo criteria zo kuvuga ngo bambe kuvuga ko umuntu mwiza cyangwa ugomba kwirusha kujya mu marushanwa y'ubwiza agomba kuba meza ate uravuga ngo Christelle we ntashaka ko izo criteria bazigenderaho umuntu mwiza twese tubuzi nanone reka turebe opportunities ziva mu marushanwa y'ubwiza zitandukanye hari abana baboneraga amahirwe yo kuba aba top model aba top model nabo bafite standards zigenderwaho hari abagiraga amahirwe yo kuba wenda aba hotesse de l'air naho hari nakaza ariko naho hari standards zigenderwaho bari gufata umutesse de l'air ibintu bitandukanye ni ukuvuga rero kuba yavuga wenda nge nkanye nta metero imwe na 70 mfite bishatse kuvuga ko igihe oya ndi mwiza ariko bishatse kuvuga yuko ndi mwiza ku bwanjye ariko ntago Miss Rwanda ari yanjye bivuze ko hari izindi opportunite zanjye wenda n'undi muntu usumba cyangwa se ufite izo features nge ntafite ako kantu uvuze ni keza cyuzuzo dufite ibintu byinshi umuntu ashobora kuba yakwitabira kugira ngo agaragaze ubushobozi bwe mu buryo bugiye butandukanye iyo bashyizeho iyo nyito ngo amarushanwa y'ubwiza kuri jyewe ntabwo baba bavuze ngo
umwiza mubeza ntabwo la beauté ça varie biterwa n'umuntu uko abona ubwiza ariko nanone impamvu giye kubganye numva bashyiraho iyo nyito nuko babagira ngo ba specifying babisobanure yuko nibuje kwigaragaza muri ari amarushanwa hari ayo ma critères ugomba kuzuza bo bashingiyeho ushaka kwibaza uti se ayo ma critères ashingirwa kuki ntabwo nyine wabisobanura niyo marushanwa niyo marushanwa Michèle nicyo kintu navuze ngo ni standard ni bya bintu societe runaka cyangwa umuntu atangije amarushanwa mu gihe cy'2025 nicyo kintu yavuze kuri we yumvaga ko kuba mwiza ari ibyo ngiye uyu munsi rero wano nibyo mvuga ngo imyaka irashize ikintu kigomba guhinduka kuba mwiza ntabwo ari ukufite metero na 70 n'umuntu ufite metero na 20 ni mwiza kubwa we Christelle wumva bahamagara abakobwa bose bakababwira ngo abakobwa hari amarushanwa naya ni muze mwitabire ntabwo ari icyo icyo ndi kurwanya no gukuraho icya kintu kitwa ubwiza na amarushanwa wenda na amarushanwa bakayita modeling wenda na amarushanwa yo kujya kwa ayo gara hari naya icyo ndi kuvuga icyo kintu cy'ubwiza impamvu ndi kukirwanya nuvuga ngo uyu mwana wa none umwana wiga ahantu abana tagiye kugira imyaka 10 umwana unanutse mu bandi cyane wa undi ukunda guposing utavuga ngo yenge urazaba kamise undi mwana ubyibushye nawe ni complex nuvuga ngo uwo uri kuvuga ngo uri gufata abana b'abakobwa uri kubateza imbere ugafata agaparti kamwe akaba ari kuteza imbere abandi bana bose bagasubira oya aho ngaho reka tubyumvikaneho neza ntabwo tuwafata Miss Rwanda Oya akana muri Miss Rwanda ariko habaho na Miss Plus Size. Ntabwo ari abantu bari ntabwo ari bo ba mbere babona ama opportunity. Visibility ntabwo babona visibility. Ntabwo ari bo bagira ariko guys ni ibintu bigenda byubakwa gahoro. Nimba hari iyo Miss nyine y'abantu bafite ibiro byinshi cyangwa se abantu babyibushye hakaba n'indi yabananutse urumva ubwo atari discrimination. Ubwiza buratandukanye. Oya reka mbabwire. Rimwe na rimwe noneho kubera ko uwa mwana uzi ubwenge ufite umushinga mwiza kubera ko yumva byibushye adashobora kwitabira ya Miss nk'uko wahoze ubivuga abona opportunity yo kubona ibintu yashoboraga kuzakora mu myaka 10 iri imbere abiboneye noneho uburyo nawe afite umushinga mwiza wo guteza imbere wenda abakobwa afite umushinga mwiza wo koroza abantu ariko kubera ko byibushye ntago azitabira ayi aho rero niho hari ikibazo kuki twumva ko abakobwa bose bagomba kujya muri ariya marushanwa aho hari ikibazo cy'uko niba ari baba sponsors niba ari leta ni ntuze entity runaka ishinzwe gutegura amarushanwa ayo ariyo yose hari hakwiriye kubaho amarushanwa menshi umukobwa ntiyumve yuko agomba kujya absolima muri Miss Rwanda akumva yuko ashobora guparticipa mu yandi marushanwa uwo mushinga uzigaragazamo ntabwo kuba uri mu marushanwa y'ubwiza necessarily ngenge mbona tunabyitiranya cyane kuba ugiye mu irushanwa ry'ubwiza nta ukubwiye ngo uzushyireho umushinga ntabwo ari BDF hariya kugira ngo uparticipe hariya baba bageneye kureba charme ufite like uko uvuga uko uhagarara uko utekereza ahangaha reka tugaruke no ku bikorwa bitandukanye ariko tugaruke ku bikorwa bitandukanye abanyampinga batandukanye bagenda bakora ariko by'umwihariko tugaruke kuri Miss Rwanda urabizi ko yamaze kwegurirwa ikigo cy'abikorera Rwanda Inspiration Backup niyo guhera mu 2014 babitegura bagahitamo abakobwa batandukanye buri mukobwa yerekana umushinga hari abantu benshi twashyize ku rubuga rwacu rwa ishya ngo baduhe ibitekerezo ndababaza nti ese aya marushanwa mubona hari ikintu amarira umwana w'umukobwa cyangwa se sosiyete muri rusange benshi ati reka uretse kumugira umwibone kumva ko ari mwiza ruta abandi ati ikindi usanga barinze barangiza ibyo bikorwa birirwa bavuga aho ngaho ntabyo twabonye of course ntabwo wabibona ntabwo wabibona uriya mukobwa ntabwo aba ari umukire ntabwo ari rwiyemezamirimo ugiye guhita ashyira mu bikorwa umushinga kugira ngo ashyireho umushinga abakeneye abamushyigikira niba atababonye uzamusaba ko atanga uwo musaruro nta mafaranga aba afite w'icyo aba ashaka ni uburyo bwo kumufasha kugira ngo agere ku byo yifuza iyo turebye abamisi uyu munsi bamwe bagiye batorwa hari abagiye babigeraho atari byose ariko bimwe kandi byagiriye akamaro sosiyete kuki tureba juste koti imwe yo kuvuga ngo ah ni umwibone ubwo ni personalite ariko abamisi bose bagiye babaho kuri iyi si ya rurema ntabwo ariko bose bitwaye ariko no kwiyumvamo ubwiza I don't see a problem there niba wiyumvamo ubwiza fine ubone ubwiza ariko uzi ukuntu bigora kuko ibikorwa bimumarira iki gihe nabivuzeho navuze ko bishobora kumufungurira imiryango twabonye Grace Bahati agenda n'imiti
reka rero mbabwire ikintu nge ntakunda nuko abantu bavuga ngo ntacyo bamariye societe nta mu minsi numwe dufite kuva ku bwa Grace wavuyeho nta gikorwa koze niyo yagira impact ku bantu ijana niyo yagira impact ku bantu igihumbi c'est juste ko aratowe kubera ko ari igikorwa nyine kiri ku rwego rw'igihugu twese tuba twaraye tureba niyo bavuze saa munani z'ijoro tuba tukiye akantu yo turi kureba niyo match abantu bose cyangwa nuko baba bamwitezeho ibintu oya nuko uvuga ngo twa turi kwitezeho ko wenda azaza agahinduka turi confused abanyarwanda ntabwo turasobanukirwa neza Miss ashinzwe iki akuriye gukora iki n'icyo azamarira sosiyete hari ukuntu tugenda mu kigare buri se mubwire hari ukuntu tugenda mu kigare tukumva yuko ari amarushanwa ntabwo ari guverineri ntabwo ari meya n'abameya hari imihigo batayisa cyose ntabwo ari twebwe ngira ngo ikibazo ntekereza yuko nuwayateguye utemuka kuvuga ngo muzane fukose barabana nuza njye mbikurikirana kuva mu ntangiriro nujya kureba projet zazo ni ibintu baba bameze nk'undi muntu yabahaye ntabwo wambwira ngo ngiye kuza ngo ngiye guhindura ubuzima bw'abarimu ngo ndahindura imishahara ufite ubuhe bushobozi wowe ku myaka 19 byonyine n'umushahara wawe ntawe wiha za gutyo we mu mutwe we urumva natwe iyo turi batoya cyangwa se nakaka expectations nyinshi baba bafite from abateguye oya ndi gutekereza ko ashobora nawe ubwe kwicara twese twubaka amashoto muri Espagne nge nshobora kwicara nkavuga nti mumenye wampa miliyoni 10 z'amadolari muri aka kanya ubukene mu gihugu bwashira kandi ntago ari cyo bishatse gusobanura nuko ngiye mu mutwe ngende kubitekereza ariko feasibility iragura ariko nanone Michèle yarabivuze kuki tube expecting aho ibikorwa nk'ibyo abaguverine nabo kandi nabo babasha kubikora mu myaka bakoresheje na budget bakoresheje budget yabahawe reka tugaruke wenda nko kuba Miss bacu reka tuvuge Elsa reka tugende tuvuge bandi Elsa yavuje abantu 2000 Colombe yubakiye abantu hari abantu Colombe atari aba Miss batari bafite aho babo niyo baba ijana basigaye bafite aho babo iyo impact kuri hari abaturage barafite ikibazo cy'ishaza ubu ngubu byarakemutse kubera Elsa mu bantu wenda ibi tubisobanure neza n'abavugizi ntabwo araba abaki babwemeza birimo nka Michèle wowe wagiye muri Miss Rwanda nawe wari ufite umushinga wowe nk'umuntu witabiriye imishinga yari itaraza aha nta kibazo ariko se byakumariye iki nkawe Michèle tureke imishinga wenda byamfashije ikintu kinini cyane kubera ko byatumye mbasha kwiyakira muri jyewe gutinyuka kubasha kuvuga mu ruhame kuko mbere n'uyu munsi hari igihe kajya agacamo nyine bagira isoni cyane ariko byaramfunguye nyine bituma mbona ko kuvuga hari abantu benshi ntagomba gutinya as long as niyizere muri jyewe ngaye nguko rero iyi nsanganyamatsiko twayimaraho imyaka n'imyaka ntagihe kitwemera ariko tuzakomeza kugenda tubiganiraho mu kanya ni the test. Reka tujye muri the test cyangwa se muri ka gace kacu umwe muri twebwe ajya kugerageza ikintu runaka cyuzuzo abagize gutya ati ariko njye mbona abantu bakora mu igaraje ntazi ibintu byinshi cyane bakora wazajyayo cyuzo ugiye mu igaraje ndamanuka njye naramanutse njyayo bampereza itaburiya barangije barambwira bati twagiye muri vidange ibyo bita kumena amavuta ubundi njya no gutera irangi imodoka hari ibintu tubona tukabica amazi cyangwa tukabyoroshya cyane you know nka vidange service ni ibintu bitarenze isaha harimo no kongera gusukura ya modoka cyangwa ukabona karange kari kubriya ukavuga ati ibi ngibi ni ugutera gutya nta kibazo reka tubirebe ubundi tugaruke inyuma yaho muraho neza uyu munsi muri the test tugiye gukorera mu igaraje uyu munsi batwakiriye muri auto express nkaba ngiye gukora utuzi tumwe na tumwe dukorerwa mu igaraje ndi bukore service ndi butera irangi ndi burebe niba hari na kimwe nashoboramo gufungura hanyuma amavuta arahita amanuka hano abashyushye
Ashyiramo na tineri yoroshya ya verni kugira ngo nyine mvashe kuvangika nayo nkayigeza ku munani. Ubu rero urabona ko iyi modoka bamaze kuyisiga irangi, ikiba gikurikiyeho no gushyiraho verni kugira ngo kabiye neza nyine bakunda ubona ko amodoka agashininga kari mu muhanda. Nambaye iyi maske kugira ngo ntaza kubihumeka, ubundi nkaza kunanirwa gusinzira. Umuntu wari umutwa wo gushushanya mu ishuri aka kazi ntabwo nakamaramo n'icyumweru. Iki kimaske yambaye utacyambaye n'ukuntu umwuka w'iri rangi uba umeze ntabwo byaba byoroshye. Muri kubona ukuntu biri kugenda bihinduka. Murabona aho hose maze kuhakora bihita binuma vuba, ariko ngira ngo hari n'irindi bari rurenze gusa ari ubwa mbere mbikoze. Urumva wampa amanota angahe? Nahangaha rero usoreje the test. Nshimire cyane abayobozi ba Auto Express Garage bemeye ko dusura igaraje ryabo. Nshimire Filemon niwe twakoranye vidange, ndetse na Dan wanyeretse uko bakora cyangwa se batera irangi ku modoka. Yari the test, bye. Bravo. Cyuzo abantu bakora mu igaraje wenda nk'abantu twebwe tutahajya cyane ni igiki wabonye gicalenjinje ni ubuzima bwabo bwo kugenda gute? Urumva nk'ari andi gusiga irangi mwabonye ikimaske nari nambaye already na buriya nyine uba wumva kuko akirangi kuko ni irangi riremereye rivangwa n'ibintu bitandukanye n'ama produits chimiques aremereye ashobora no kukuremereza mu mutwe. Mbese ntago ari akazi koroshye, kaba gasaba focus, kaba gasaba kubyitaho, kuba warabyize, you know, kuko ashobora gukorera rimwe ukajya kubona ukabona umuntu wacu imodoka imurenganya umuhanda. Ariko agatipu natanga ntekereza ko umuntu wese utunze imodoka yakagombye kubazi at least guhindura ipine ry'imodoka, kuko nararebye ku igaraje ndavuga se nkungu imfiriyeho undi nko muri Nyungwe byagenda gute? Ahubwo unabonye usiga imodoka buriya bifata iminsi ingahe kugira ngo imodoka ubuzi ko bayikunganyije? Urumva nka hariya nari ndimo ndasiga kusha ya kabiri bagomba gusiga na ya verni ituma bishininga nyine. Urumva rero bishora iriya yumisha vuba ariko verni ashobora kuyifata hanyuma y'iminsi itatu. Reka twinjire no mu kindi gice, akaba ari igice twise what's popping. Uyu munsi Christella hari ikintu ari butubwireho, ntujye kure. Christella, ni igiki kirimo uyu munsi? Rero ndashaka kubabwira igitabo cyo gusoma. Murabizi ko gusoma muri bintu urabikunda cyane. Ndabikunda ko ni mu bintu byaremeshaho gushishikariza buri muntu wese, bituma umenya ibintu bishyashya, biragufasha mu mutwe. Uyu munsi rero ni igitabo cy'umunyarwandakazi w'umudage, bajya bavuga umunyarwanda w'umudagekazi. Umunyarwanda w'umudagekazi yitwa Tete Lupa, kikaba cyitwa Barefoot in Germany. Ni igitabo kiryoshye, ni cya gitabo ushobora no uri kurya ubugari ariko uri no kurya. So ni igitabo cyiza cyane, harimo inkuru y'umukobwa witwa Mutoni. Icya gitabo yagiye yacyandika avuga ku duce tw'umujyi wa Kigali, avuga za Nyakabanda, ukumva ni ahantu uzi cyane, akavuga za Green Corner ahantu hose. Umukobwa rero yavutse abantu b'Inyamirambo bahita bakiyumvamo cyane. Umukobwa rero yavutse mu muryango uciriritse, aho mama we yamubyaye akiga muri secondaire. Ubuzima burabasharirira, we na murumuna witwa Gatendeza. Mama we rero hari ahantu avuga akamubwira ati nubwo nkennye, n'agapaje nagashyizeho ati nubwo nkennye, nzakora ku buryo bwose uziga
ayo mashuri kuko yumva kuba atarize hari ahantu amenye ajya muri muhanze bigenda gute yego ajya hanze rero aza kuburakaza arangije kwiga na wa muri umuntu akaza kujya kuba Dubai so akaba afite umushuti we biganye ku kigo itwa Sonia akamubwira ati bite ngwino mu Budage ngufite mu fiance ubwo ajye kujya mu Budage aragenda kudodesheza akavuga ati kwa kundi wabonaga za filme z'abantu baba bari muri office adodesha aga costume yambara n'inkweto ndende ajya ari muri winter akijya ubukonje buramukubita aratitira akajya tete ibindi tubihari abaza cyane pe mu gisome kandi tete rupa urakoze cyane nizere ko uzandika ni hehe umuntu yagisanga surtout nk'abari mu Rwanda ubu ngubu rero kiracyari kuri Amazon ntago cyari cyazana ama hard copies ariko nayo arateganya kuyazana vuba ni gitabo cyiza arenda kuza ku kirezi ari mu nzira okay yeah reka tunamwifurize gukomeza kwandika ibitabo byinshi uko burya baravuga ngo soma asaza tanamenye n'ibindi byinshi cyane bitandukanye kuba abanyarwanda rero nabo bakomeza kwandika ibitabo bitandukanye ni kimwe mu bintu byiza naha rero tujye no gusoreza ikiganiro cyacu n'igi kubonwa muri buka kwa kuntu abamisi basezera bagira gute oya muri kwihutisha ubundi baba bagomba kugira gutya kugira ngo nibafotora bitaza kumira gutya nyine akagira gutya umwami kazi dusezera turasoza iki kiganiro bye bye.